muhizanatori kuri 27 z'ukwezi kwa munani ubwo Perezida Kagame yari mu karere ka Nyamasheke aho yarari mu bikorwa byo gusura abaturage no kugira ngo barebere hamwe aho imihigo bayigeze bayesa nk'uko n'ubundi atari ubwa mbere yari agiyeyo mu mwanya w'ibibazo by'abaturage muhizanatori yaje acetsemo combat ishati ya gisirikare nyakubahwa wa Perezida wa Repubulika ndi umwe mu bavuye ku rugerero muri 97 dore ko ikibazo yakibajije urakoze nyakubahwa wa Perezida wa Repubulika nitwa Muhizi Anatole nkaba ndi inkeragutabara nkaba narasezerewe muri 97 ikibazo mfite ngifitanye na BNR n'ikigo cy'ubutaka nyakubahwa wa Perezida wa Repubulika naguze inzu mu mwaka wa 2015 nyigurira imbere ya noteri w'umurenge wa Runda mu karere ka Kamonyi inzu naguze nari yari ifite ibyangombwa byose ndetse bampa n'igipapuro cya RDB ko atari ingwate ndetse n'ikigo cy'ubutaka noteri w'abanyemerewe kugura ko nta kibazo inzu yari ifite nyuma ibyangombwa bijya muri imitasiyo abo twaguze kuko ngo yakoraga muri BNR ngo nuko ngo yiba BNR none BNR irangije ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuva 2015 mba muzu ntabwo aho mpumvise ngo BNR ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa ngo naguze n'uwo muntu ari umukozi wabo yarabibye we yari umukozi wa BNR wa BNR witwa Rutagengwa Jarewe we arabiba ngende ariko naraguze mfite n'impapuro za RDB ko inza atari ingwate ngurira muri leta nyine nk'uko babidusaba birumvikana yego hanyuma ngo BNR ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa kuva 2015 nyakubahwa Perezida amaze gutanga amafaranga rutayo naguze inzu BNR ariko ijya muri kubuza abantu ijya mu kigo cy'ubutaka gute nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'ikibazo mwaragikemuye Musanze mu giha uwitwaga Dr. Rivera aravuga ngo iminsi itatu inzira aba yatwanditseho nyakubahwa Perezida kuva icyo gihe na n'ubu nkaba n'abasabaga ko rimwe mwanye muri ikibazo kuko n'ubundi abo kuva icyo gihe n'ubu ntabwo byakozwe mu mpa nyakubahwa Perezida barushwa imbaraga na BNR baragenda ahubwo bakambwira ngo ninjye gusenga ukagira ngo umuntu udasenga akwiye gutwarwa ibyo ukubwira rinde abayobozi bose uwo mpuhe nayo yumva ibibazo byanjye akumva ndarengana akambwira ati genda ujye wiragiza imana itonde itonde vuga buhoro abayobozi warebye ninde nande nande bambwira nyakubahwa Perezida wa Repubulika abayobozi b'akarere ka Kamonyi bose barabizi urwego rw'umuvunyi rwasuye ko aho inzu iri ku Ruyenzi rumbwira ko iminsi itatu ibinyanditseho ikibazo cyanjye n'abadepite bashyizeho komisiyo komisiyo irambwira ngo iminsi ngeye kiraba gikemutse nta muntu n'umwe utakizi ari uwo Dr. Rivera mwagishinze nawe yarambwiye ati iminsi itatu birakemuka nawe bukeye arambwira ati ni ukwiyambaza Imana nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbaye ntasenga bwo natwarwa ibyanjye uheruka kukigezaho ninde mu byavuba ahangaha ushobora kuba akizi usibye abo ni urwego rw'umuvunyi rurakizi nyakubahwa Perezida wa Repubulika bo baraje babaza abayobozi b'akarere ka Kamonyi abayobozi barabwira bati natwe byaratuyobeye umuturage wacu yararenganye icyo gihe bari basuye akarere urwego rw'umuvunyi barangije barambwira bati iminsi itatu uzababonye ibyangombwa by'inzu yawe hari umuntu w'urwego rw'umuvunyi uri hano waba uri hano Minisitiri Gatabazi na abantu bashinzwe polisi hari uri hano iki kibazo ubu tugiye mu weekend ariko mu cyumweru gitaha kubera ku wa mbere mu minsi itatu kizabe cyakemutse nyuma yo kubaza abakuru b'igihugu icyo kibazo ikibazo cyanamurakaje kubera yuko ubwo yiyamamarizaga kuba umukuru w'igihugu muri Musanze nk'uko yabivuze muri iki kiganiro dako muri iki kibazo cyamaze iminota itanu n'ubundi yari yakimugejejeho yego imwe mu mpamvu yanatanze avuga ati cyagiye nticyarangiye bituma perezida agira ngo inzego ntabwo zahaye agaciro ibyo umurongo yabihaye yego siko byagenze iki kibazo cyari kirimo amacabiranye ingaza ntindure pozisiyo yo kwicara yicarire aha cyicarire ndacyicariye reka kirimo na mukuru wawe rega
Rutagengwa? Eh, Jalewo. Jalewo. Eh. Kirimo n'umugore we witwa Nibigira? Nibigira Alphonsine. Alphonsine. Eh. Sha no bwa mbere ngiye kuvuga ibintu fitaho amakuru arenze ijana ku ijana. Mm. Hari n'abantu bagiye babibaza ariko by'ubugome byo gushyenga byo kugukasa. Eh, byo kugukasa. Eh, abitwa ba muso. Kuvuga imanza, ukavuga imanza. Ukabutavuga urwa Rutagengwa. Ari n'umuntu tuvukana diregite. Eh. Ati wavuze nyishi, namenye ko uzabivugaho. Eh. Ngo bundi bibaho. Mhm. Nyina abantu na abantu sibeza. Eh. Reka tubwire abanyarwanda ko Muhiza Anatole. Mhm. Kuba uyu munsi afunze. Mhm. Ntabwo afunze kuko yaguze inzu ya Rutagengwa Jarewo. Yego. Kuko si cyo kiburanwa. Mhm. Uyu munsi wo kiza kuba ari cyo kiburanwa. Umwe abakurikiranwaho icyaha cyo kugurisha ibintu mu buryo wenda butemewe mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Kugurisha inyubako yamaze gufatwaho icyemezo n'urukiko, ariko uyu munsi biratangaje ko abantu baregwa inyandiko mpimbano. So igifunze Muhiza Anatole, tubwire abantu ko afungiye muri gereza ya Muhanga, urukiko rwategetse ko ayijyamo ku itariki 22 z'ukwa 9. Muhiza Anatole akurikiranwaho icyaha cy'inyandiko mpimbano. Yego. Abantu bakeneye kumenya izo nyandiko mpimbano azikurikiranwa ho gute. Na kese kugira ngo bayumve neza, kuko urumva nk'uko bivuze hari abantu benshi batekereje ko no papa. Abantu benshi banagize amagamuti. Ese ni gute Libu yataye muri yombi umuntu wagiye kubaza ikibazo perezida? Oya. Eh. Nubwo bwose ngira ngo banavuga ko umuvugizi wa bigiye guca Libu yabivuzeho. Abantu banavuga ko bishobora guca intege abantu babazaga ibibazo perezida Kagame, siko bimeze. Ifungwa rya Muhiza Anatole rirakomoka ku nyandiko y'icyemezo cyashakiwe uwitwa Nibigira Alphonsine washakanye na Rutagengwa. Icyemezo cy'igicupuri cyerekanaga cy'uko ari ingaragu. Mu mwaka w'2016 donc reka tubivuge gutya, Muhiza Anatole yaguze inzu no witwa Rutagengwa Jarewo. Yego. Mu buryo bwemewe n'amategeko. Noteri wa leta yemeza ko iyo nzu nta kibazo ifite. Urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB rwemeza ko iyo nzu atari ingwate. Muhiza Anatole yishyura amamiliyoni ye agera kuri 25. Miliyoni 25. Igihe cyo gukora mitasiyo mu kigo cy'ubutaka. Beneri imenya ko ya nzu ikomoka mu nguzanyo yari yarahaye Rutagengwa Jarewo ya miliyoni 31 atarangije kwishyura. Atarangije kwishyura. Ihita itambamira ihabwa ry'icyangombwa cy'ubutaka Muhiza Anatole. Uracyumva none? Nubwo yamaze kwishyura Muhiza Anatole wo yishyuye. Ariko ari muri process y'ibyangombwa mu kigo cy'ubutaka. Beneri irabimenye. Beneri bimenye ariko haramaze kubaho kopi zo kwishyurana ibijyamo. Reka tubwire abantu ko iyi nzu mu by'ukuri igurishwa ntabwo yari ingwate. Beneri yiguhaye amafaranga ntabwo igutegeka icyo uyakoresha. Ushobora no kuguha miliyoni 100 ukazigura vewiti. Hari umuntu waguriwe inzu mu Rugando, bari gusenya Rugando, aragenda akodesha muri ke sosiyali, arangiye ajya iwabo ku Kibuye. So Muhizire na Beneri yagurishije abantu barya shoka. Akose kubona Imana yihangana kagahungu gahe nka miliyoni 10 kafisi. Eh, wagakira. Oya, ntiyagaruka ku kazi yatajya kwibera mu bitaro. Yabindi ngo agire isara rere mu modoka yatajya kwibera mu bitaro. Eh, ira ni inzara n'inkya mutabazi. Yego. Noneho izi miliyoni Beneri yazigurije Rutagengwa, ubundi inguzanyo ijyana n'umwishingizi no kwerekana uko uzishyura. Umwishingizi yari kontra y'akazi, kwerekana uko uzishyura na vase siri sareri. Inzu izishyurwa mu gihe cy'imyaka 20. Yahawe inguzanyo 2013, iyo nguzanyo iza kugira ngo Rutagengwa afatwe nk'utarishyura. Nuko bizafata 2033. Kontra za ma banke ndazitinya. Nanjye bayame. Ubwo banze ucyumve neza. Ndi kucyumva. Inguzanyo ya Beneri Rutagengwa zarangiza kuyishyura neza muri 2033 nk'uko amasezerano bagiranye abivuga.
kandi atakiri umukozi wayo umva se bageranye bayihabwa bivuga noneho muri 2013 amaze guhabwa inguzanyo rutagengwa yarirukanwa ku kazi hari ikintu kitwa ngo niba ari de compte final rutagengwa yandikira Benel abamenyesha ko yamaze guhagarikwa asaba Benel uburyo yamwereka uburyo azakomeza kuyishyura kuko avase Sirisereri yavuyeho nta kontra gifite ibyo Benel mugombe bimuhe nawe ibyayo igomba ayibi bitarindiriye ko aboho gufatira amazu Benel ifata ya dokima ishyira mu kabati ku buryo aburana umucamanza yamubwiye ati ese ufite iyo baruwa wandikiye Benel ati ngiye byagiye gupfa bipfira mu buryo kontra yubatse mu bijyanye n'ariya amafaranga Benel yahaye rutagengwa ahaho muhiza ari victime kuko muhiza si igitambo cy'imikorere ijyanye no muri kontra cy'imikorere yo muri kontra hagati ya rutagengwa na Benel niba harimo amanyanga Benel ikaba yaremeje ko iyo nza atari ingwate yakagombye kuba iri mu rukiko nako RDB ahubwo aho kugira ngo ibibazo bikemuke mu mahoro niba urwego rwa mbere ruri kurenganyije ujya mu rundi muhizi muri 2016 urukiko rwategetse ko iyo nza agomba kuyisubiza ikajya igatezwa cyamunara itejwe cyamunara na Benel naho turajyanye umuwisiye witwa Leya yanagarutsweho Leya hari Leya wavuzwe mu rukiko nuwo nguwo uw'imbabazi Leya uw'imbabazi Leya yaje gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko uko amategeko abiteganya umuhesha w'inkiko witwa Imbabazi Leya ngo ahagere muhiza aramugurukana twagatera hamwe we yego muzayigurisha ntariho ntimungurishirize inzu ebana Leya amaguriye yabanginga atari igende hagataho iyo nzu ntabwo muhizi yayibayemo yarayiguze kwa kundugura inzu kazagiye ikodesha iyo nzu kuva yagurishwa muri 2015 ikodeshwa 200,000 ku kwezi ubaze neza imaze gukodeshwa imaze kuvamo amafaranga atari munsi ya 17,000,000 nubwo ari ya muhizi wakwibaza habayeho inyandiko mpimba no gute ayo bakodesha se bayaha muhizi kandi nzi ari ya muhizi okay nzi ni ya muhizi wakwibaza ngo habayeho inyandiko mpimba no gute nanjye niyo nibaza inyandiko mpimba no nicyo yari igamije icyo yari igamije kwari ugutambamira Benel iyo cyamunara kugira ngo akomeze akodesha inyungu za muhizi mu gutambamira cyamunara ya Benel nizi nuko inzu yakodeshwaga kandi igihe cyose urukiko rutarafata icyemezo cya nyuma inzu ibikiri mu maboko ya wa wundi kuko ntabwo inzu ari imodoka ngo irajya mu bushinja cyaha ifungwe urabizi ari imodoka menshi bari kuri pariki ariko nta nzu ibifunze noneho muhizi w'i Rubavu bikekwa umunyamategeko witwa Maitre Katisiga Emile Katisiga namwumvishe mu rukiko Katisiga Emile muhizi yemereye urukiko ko yaherukanaga na rutagengwa jarewe n'umugore we muri 2015 bagura yego 5 15 bagura cyane akarindwa 15 okay bagura noneho arareba aravuga tese nakagira imana mwe ni gute nabangame natambamiriye cyamunara ese cyakurikiye icyakurikiye nuko yarebye mu metero witwa Katisiga Emile w'i Rubavu iwabo unakorera igisenyi agenda mu mazina Katisiga Emile akorera atanga ikirego cyabaringa mu mazina y'uwitwa Niyibigira Rufosine mu rukiko rw'ibanze rwa Gacura bwenge ruherereye ku Kamonyi ubwirwa n'iki kari baringa nuko byarangira inyandiko mpimbano okay yatanze ikirego ahagarariye uwitwa Niyibigira Rufosine Niyibigira Rufosine akari umugore rutagengwa ikibazo wakwibaza Rufosine
na Katisiga bagiye gutambamira cyamunara ya Beneri bagamije iki ikirego cyaravugaga ngo cyamunara ni nabaho nibigira zahabwe 50%. None se buretse gato buretse gato utanjijije muhizi we ntabwo yatekereza ko ibyo bintu bishoboka muhizi we yarazi ko nibigira ataba mu Rwanda gutangira ikirego umuntu uta mu Rwanda cyabaringa ni nka ya mitungo y'abajenosideri umuntu ashobora kugenda kikaba kiraho gipendinze ku buryo butuma akomeza gukodesha yanze yigumane mu gihe urukiko rutarayifataho umwanzuro bikekwa ko urenze gatoya ko ibintu byose ndumvamo rutagengwa nkumvamo muhizi kandi ngiye ku makuru nifitiye kugeza ubu nanazi nahamye nuko rutagengwa yarekuwe muhizi akaba gifunze n'umudamu wa rutagengwa akaba afunze uyu Katisiga Emile hari umukobwa wo kugisenya umuntu wo kugisenya birashoboka ko nawe ashobora kuba yarashutswe akabwirwa ko ari we nibigira wakwibaza ngo imyirondoro ya nibigira yavuye he kugira ngo ikirego cyemerwe n'urukiko uyu aho ndi kuyumva bagurisha inzu ku byangombwa by'ubutaka ku byangombwa bagurisha inzu nyine ntiyaba atariho yego bagurisha inzu aho ndi imyirondoro wuroroshye kuwubona ahubwo ndi kwibaza noneho iyi nyandiko mpimbano ipfundo riri muri iyo myandiko mpimbano ipfundo riri mu cyemezo cy'uko nibigira rufose nari umuserebateri yashakanye umutungo na rutagengwa ko na cyamunara ni naramukibayeho yazahabwa 50%. Niba inzigurishijwe 50,000,000 bamuhemo 25,000,000. Icyo kintu umugore wa rutagengwa icyo cyaragihakana buranagihakana. Niyo mpamvu habayemo detansiyo. Bakamubaza kuki ugihakana. Ati impamvu ngihakana iya mbere. Muhizi yemeye ko twabonanye 2015. Ikirego cyabaye mu kwa kane uyu mwaka. Navuye hehe nza gutanga ikirego eske natambamira kire natambamira cyamunara ndu umugore rutagengwa twarasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko icyemezo gihari tukagurisha mu buryo buzwi nakungukira hehe bati uratekereza ko byakozwe nande ati byakozwe na muhizi kuko wafitemo inyungu kuko iyo nza yikodeshaga imwe mu ngingo yatanzwe mu rukiko kuri muhizi nuko ngo ari nawe wishyuye mobile money ntabwo birahe ntabwo ndahagera umuntu yahaye akazi umwavoka bagirana amasezerano amasezerano ya Katisigana nibigira rufosina handitseho niragire bandikanye igihunga aho kumwita nibigira bandikanye niragire amafaranga yishyuwe Katisiga yatumye muhiza afungwa biri mu byatumye afungwa ni mobile money ibaruye kuri muhizi yishyuriyeho 200,000 bishyura Katisiga urankurikira neza ariko na muhiza hakaba aravuga ko Alphonsine yatanze turuwasa wapi ayo mafaranga mu ntoki 300 yo mu ntoki muhizi niwe wayahaye Katisiga 200 yamuha kuri mobile money ariko abantu badaherukana bakubitanyeje bundi libera abataye muri yombi bari gurira ayo makopi numvise umucamanza avuga ati banahura bari barwanye ngo bari barwanye ngo rutagengwa na muhizi oya bahuriye muri libo bari barwanye n'imodoka bagiyemo ziratandukanye oya imodoka bagiyemo nimwe ariko bari bacungiye umutekano na kasho zari zitandukanye n'ukuntu ziriya modoka za libo babashyira muri kagapolitika na kasho umwe bamushyize mu muryango w'undi ajya mu wundi zari zitandukanye icyo ni ishyambere donc nuko ngo muhizi iyi kope yabayeho kugira ngo atambamire cyamunara akomeza kodeshe tout simplement hari akarengane yagiriwe katari gukemurwa no gushaka inyandiko mpimbano muhizi rero nawe kuki wishyuye metre Katisiga ukoresheje nimero yawe warangiza ugahakana ko ari we wamushatse ati ngewe iyi nimero narayikoreshaga wasanga ari umuntu wayiswapishije aramwishyura narumva ni bya bintu byo gupfundikanya ikiriho nuko metre Katisiga yishyuwe na muhizi Anatole amasezerano ntabwo ajyaho imikono urabizi ko ajyaho imikono amasezerano ajyaho umwavoka akajyaho n'umukiriya ayo masezerano nta hantu kandi
ubundi ukuntu bigenda nzi ko umwavoka asinya umukiriya yasinye umwagahabwa na kopi akagira kopi umva nkubwire bino bintu ni ubutekamitwe metre katisiga Emir niba yarashutswe azi ko nibigira dahari erega amasezerano yagiranye n'uwitwa Niragire habwo ari nibigira arangije ntiyanasinye n'amasezerano adasinye n'amasezerano ubwayo uburyo akoze n'amasezerano y'amahimbano noneho igikomeye cyafunze muhiza abantu banabyumve neza ariko nawe ureka kubyemeza ko ari amahimbano kuko aracyakurikirana impamvu ari amahimbano nta mukono uriho wa nyirayo ese ntuzakabafungiwe iki inde muhizi oya nibigira nibigira arashinjwa na katisiga metri kuko ari we wamwishyuye ko ari we wamuhaye akazi dore ikibazo ko cyabaye ubwo yafungwaga katisiga yaje kuri ribu aza wenyine n'umudamu aza kuri ribu wenyine bati n'uyu waguhaye akazi undi ati ubundi bari gufata nibigira n'abakobwa nk'abagore icumi yenda b'inzobe bakabwira katisiga bati twereke uwaguhaye akazi aho byapfira urahumva bagombaga kumushyira mu beshi ahubwo afite nimero ya katisiga shaso wazanye ibintu byo guhamagara kanange muhamagare aragira ngo nakaze ntabyaze reka twikomereze aha ofete ikintu gifunze muhizi iyo nimero ye idakoreshwa yishyura katisiga muhizi aba bigarama ariko kuba muhizi yarakoreshejwe nimero ye kandi inzego zibifitiye ububasha umva nkubwire reka twisabire baro reka ese nayibwiye nkunda barashe moyise bafata amasezerano ya katisiga yagiranye n'uwo witwa Niragire bayagenzure nibasanga yujuje ubuziranenge nanjye ndahari urwo rubanza nzarukurikirana mu mizi metere katisiga azaba ari muhanga mu rukiko aburana nawe urumva ikosa ryabayeho penalty ariko se muhizi nawe iyo ashaka umu ajenti akayamushyiriraho iyo diro yarayizi wowe mbwira ukuntu araregana na Rutagengwa ko yamuhaye inzu irimo ibibazo bya Benere umugore we akaba ariwe ujya kwishyurira umwavoka nibigira kwanza nta nubwo hitwa nibigira katisiga yagiranye amasezerano n'uwitwa Niragire mu yandi magambo uwitwa nibigira amasezerano hafunze nibigira urayabonye se kandi ari muri sisiteme okay ni urubanza rwabaye none se njye kubwira izo nyandiko ahantu bibera n'inyandiko mpimbano habayeho urubanza rutambamira Beneri mu kwezi kwa kane kuri 2027 urukiko rwemeza ko ayo icyo cyemezo ari igicupuri rutegeka ko cyamunari komeza kuba kuri 2027 kuri iyo tariki arufosine yari imbere mu gihugu yari ari mu kazi akorera ahantu mu Kicukiro cyangwa mu Gatenga umukoresha we yemeje ko yari ari mu kazi icyo gihe haba urwo rubanza harwazi ahubwo reka twihamagare reka katisiga twese ko tubyemerewe aritaba katisiga cyangwa nawe yabaye nka mutabazi ariko igiye iciyemo twumve ko yitaba umubaza ibibazo bike cyane n'amasozi ni ibibazo bibiri metre katisiga Emir mwiriwe mwiriwe neza irubavu muri aho turi aho njyewe nitwa Jean Paul Nkundi neza mba mu nkuru z'ubutabera yitwa Jaras official turi mu kiganiro live mu minsi ishize nagiye mu rubanza mu rukiko rw'ibanze rwa Gacurabwenge ahazwi nko ku Kamonyi izina ryawe rigarukwamo mu rubanza rwaburanwaga rwa detansiyo aho uwitwa Nibigira Rufosine byavuzwe ko mu kwezi kwa kane habayeho urubanza muri urwo rukiko aho mwamwunganiye hagamije gutambamira cyamunara ya Beneri icyo kintu cyabayeho no kubanza ukansaba uburenganzira daboro uburenganzira ndabugusabye mubyeyi ariko ubu ngubu tuvugana ndahuze cyane ubu tuvugana nibwo mvuye kuri gereza gusura abakiriya
wande guza tukazaganira dutuje ntabwo ntabwo washaka mu makuru utansabye uburenganzira ariko byibura icyo kibazo urakize ngo nokwanzu kansaba uburenganzira nokwanzu kansaba uburenganzira yegize gutoma uburenganzira rwose ndabyemeye ariko byibura iyo kesi urayize oya nokubanza ukabinsaba kuba nyizi no kutayimenya tuzabiganira metre katisigaye miri murakoze wanzu utavuganzira daboro na bwo kuransi akamwa makuru kandi ibyo babisabira utrizo sudabo oya twizeye ko nibiba ikiganiro kimbitse tuzaguhamagara tukaza mu biro byawe wabutabaze nibesha One se turamwaka uburenganzira bw'iki? Arababwe. Navuge ko nirigira muzi cyangwa atamuzi. Katisiga ndabona tuzamubona imuhanga. No, urumva? Muri fo? Mu mizi. Uzi kindi? Icyo cyangombwa cyashakiwe mu murenge wa Jabana. Eh? Inzu yagurishirijwe Kamonyi. Icyangombwa kiva Jabana. Cyangombwa kiva Jabana. Eh? Urukiko rutegeka ko ari igicupuri. Urwo rubanza katisiga yararutsinzwe. None cyo nibaza kugeza iyi saha nibigira afungiwe iki afungiwe ko metre katisiga yamushinje akemeza ko rewa muhaya akazi ari umukiriya we ko ari umukiriya we ariko mu byukuri ubundi uko bigenda iyo umuntu afunzwe muri izo condition bafata nk'abagore 10 bakabazana bari kuzana katisiga bati twereke uwo muntu katisiga swat yaba yari abonye ifoto gusa kuko ntabwo amuzi kuko urwo ayo masezerano akorwa ngo yakorewe urubavu kigare mana ubose reka tuvuge mba mu butabera oya ubaza mba mu butabera habayeho gushaka umwavoka wava ikigare ukajya gushaka umwavoka w'urubavu urubanza ruzabera ku Kamonyi nishwe aho nibigira bisanishiriza na muhizi muhizi no munyarubavu mu murenge wa Gisenyi mu kagare kitwa mu mudugudu witwa ubutabera nawe wishiye momo ni nawe wishiye momo mobile money umva nkubwire abanyarwanda ntabwo muhizi afunzwe kuko yahaye yatanze ikibazo cye akibwira umukuru w'igihugu kuri 2027 gusa kwa kundi uterebuye mu gihuru ni kwa kundi utera amacuma akakugarukira uterebuye mu gihuru ushaka kureba ikivamo Wowe utekereza ko Rebu yagiye gucukumbura urwo rubanza atari uko babona muhizi yigize kasha muhizi yabaye kasha uzi cyakurikiye eh sha sha muhizi imana imworohereza umunyamategeko we uramuzi se oya muhizi umunyamategeko we witwa Jean Claude urumva yego metere nzabiha imana Jean Claude ageze gutya aramubwira ati bwanda muhizi wanyeretse ahantu warenganye hose nkagukorera umuti aragenda azana ibifurumba nk'ibyarukeba byuzuye amakarito Jean Claude yaburi wirengera kabine ubwo dukoreye n'impuruza muhizi umunyamategeko yahaye dokima zijyanye n'akarengane yakorewe Jean Claude yaburi wirengera ku buryo mu gusoma urubanza hari harimo umudi mwavuka mushya ahubwo ikintu cyarenganura muhizi cyose metere nzabiha imana Jean Claude yarakijyanye ntabwo mbizi neza niba ari byo imana imworohereze ni atari none se muhizi we kugeza ubu ngubu afunzwe n'iki muhizi n'icyo gipapuro kuba yaragaragaye muri iyo sene yose ni ubufatanyacyaha muri icyo gikorwa cy'inyandiko mpimbano kuko amafaranga yishyuye mwavoka ni muhizi wayatanze okay no umva nkubwire nyine nuko harimo urutagengwa umugore we ndabazi ariko ubundi rubanza abantu bagiye babisaba umva murishimye ko tubivuze sampo agiye babisaba hari baruze kuvuga ngo wahengekeye kuba mufite icyo mupfa oya muhizi ariko ranye nandi mu rukiko muhizi nzuye nandi mu rukiko pe umuhizi Ibi byose uko byaravuzwe. Yaguzwe. Iriya nzu yaguzwe. Akayigura muri 2015. Niba RDB yaremeje ko atari umva nkubwire, iriya nzu ntabwo yari ingwate. Oya nge numvise no mu rukiko bavuga bati Rutagengwa Jarewe. Rutagengwa yaza kuba. Ese n'ubushinja cyaha bwabo. Bwaramushinjuye. Uzi ikintu cyari cyafunze Rutagengwa? Ugiye guca muri kamera yacu zazamo.
isubirira inyuma ako nako ni kazavemo hano twicaye ni muri classic uyu no mukiriya wa hotel yaragiye gucamo ariko buriya ntabwo ntabwo acamo ye ofete ifungwa rya muhizi abantu bageze ngo nuko yahaye yabwiye ikibazo perezida Kagame hoya na makope yakozwe y'inyandiko mpimbano kugira ngo zikomeze mwandikweho yego cyangwa nzu inza komeza afata ubwo bukode hariho kunaniza beneri kwa sinabyo subwo kwanza igipapuro beneri ubwayo igipapuro cyahima beneri ubwayo yagize ububasha ku kigo cy'ubutaka donc ntabwo nzi amasezerano ya beneri na rutagengwa niba harimo ingwate babanze baniga RDB yemeje ko atari ingwate oya ntayirimo babaze umuhesha w'intuza noteri wa leta ubwo nyine ntayo iriya nzu rero ntabwo ari ingwate urutagengwa uyu munsi yari kuba afungiye icyaha yari kuba aregwa icyaha kivuga icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya update nyuma yaho umukuru w'igihugu watangiye iminsi itatu y'uko ikibazo gikemuka muhizi yatawe muri yombi ku itariki ya 30 afungirwa kuri sitasiyo ya Ribu ya Remera nibigira atabwa muri yombi kuri 31 afungirwa Godiyari utagengwa afungirwa Kicukiro ku itariki 5 dosiye yawe yashyikirijwe ubushinjacyaha urukiko imuhanga ku bushinjacyaha bwisumbuye rwa Muhanga itariki 15 batangiye kuburana ifunga n'ifungurwa itariki 22 urukiko rwategetse ko rutagengwa afungurwa arekurwa kuko yari ari muri dosiye just nk'ikitso kuko ngo yari umugabo nibigira nibigira yazanye impapuro z'uko yashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko avuga ko izo mpapuro atazaho zavuye twibutse abantu ko irembo ridakora inyandiko mpimbano ba pretinze ikiri cyo barangije barangije bakayeditinga bakeditinga urubanza rwabo ruracyakomeza iperereza riracyakomeje katisiga ibintu by'iterabwoba zana ngo banzo sabe uburenganzira daboro unareta bitu bya daboro abantu barafunzwe wowe katisiga igihe cyose urukiko rwagaragaza ko nawe yabeshye nibigira nta hantu yahuriye nawe akaba yarakoranye amasezerano akaba yarakoze amasezerano yabaringa kuko yagiranye amasezerano ni witwa Niragire yazabibazwa mu rukiko buriya bavoka bagira ubudahangarwa bw'uko batakurikiranwa mu nkiko keretse batoni yabibaku abakuyeho ubwo budahangarwa ariko igihe kizagera batoniye urukiko rw'ikirenga rumwandikire amukureho ubudahangarwa aze kuri baraburane ariko ikindi reka ntere impuruza mu rugaga rw'abavoka urusabe katisiga abaha amasezerano yagiranye na Niragire barebe niba yujuje ubuziranenge niba yujuje ubuziranenge nibigira oya ayo masezerano yanditseho Niragire okay nyine urumva ribu nayo gufunga ni umugore rutagengwa no kugira ngo abantu batage nako bashobora kuba baragizeho duti ni duti urukiko narwo urukiko narwo kumuhira iminsi 30 nuko aburana hakana still ntekereza ko ariyo duti kirimo bavuga bati azaburane mu meza bigerwaho umwe bigerwaho umwe so birangoye kubivugaho kuko dufitanye amasano na bamwe mu bavugwamo ariko tujuru nakazi ariko nawe hari ibyo waruzeho bikeya cyane ntabwo rutagengwa yari yatawe muri yombi kuko yagurishije inzu ya Beneri hoya ni inzu ye yatawe muri yombi kubera ko yari ikitso cy'umudamu we wakekwagaho gukorera okay urugero uyu munsi iyo bakora iyo ntambamira iyo uwitwa Nkundineza Jean Paul ari we watanze ikirego mu rukiko rwanze rwa gacurabwenge ni njye ubufunze kandi nanjye ntabwo nari gutambamira uwo mutungo wa rutagengwa nta hantu mpuriye nawe ariko n'ubundi uwo mutungo uvuga ko ari umutungo yari yarashakanye na rutagengwa niyo mpamvu yashatse n'icyangombwa cy'uko ari umuseribateri batashakanye ubushake yabo ukavuga ngo bashatse icyangombwa cy'uko ari abaseribateri kugira ngo bahuguze pore sana kuri muhizi Anatole pore sana kuri nibigira Rufosine pore sana kuri rutagengwa yarayiriye 20 cyane misi y'ubujinga haramutse habayeho ikirego yenda rutagengwa yaragurishije inzu yari yarahaweho ingwate na bene yagenda gute habaho urubanza mu rukiko rw'ubucuruzi ha rubanza ashinja byaha rwabaho ariko iriya nzu yamaze gutezwa cyamunara birakekwa ko wayiguze yiguze 68 million kandi beneri yahaye nde
rutagengwa miliyoni 31 ne Muhizi yahaye rutagengwa miliyoni 25 niba yarakodesheje icyo gihe cyose yabasigajemo nk'icumi rutagengwa nawe yazabonamo umuntu reka tubirekere ubutabera okay n'urubanza ruzaza rumvugaho direct nzarusobanura niba ntavuga rwa rutagenda n'ubundi ni nkariwe okay ni nkari kwivuga reka dusuhuze metre katisiga abanyamategeko suku bitwara imbere y'itangazamakuru tumubwiye ko turi mu kiganiro live yego katisiga ko nafite igihunga nk'icyamutabaza igihunga aragifite kabisa no reka nkubwire inkuru zose zanditswe kuri iyi case bamaze gusoma ni nge bazanditse yaba ariyo kuri bwiza yaba ariyo ku gihe yaba ariyo ku museke njya kuko ndi umufurirense none se ziriya nkuru nazanditse mpengetse oya tujure umusirikare aba ari umusirikare umunyamakuru aba ari umunyamakuru urumva niko bimeze reka congratulation Mr. Nyamvumba Robert ninjye wamupyatuye ninjye wamenyaga donc haraho imanza zigera abanyamakuru biruka inyuma y'aba star ibintu bagire Nyamvumba yasubijwe mu buzima rusanzwe congratulation nabonye hari abanyamakuru byagerageje gukora tu YouTube bamuvugaho amahirwe masa none se Nyamvumba Robert n'igice cyane none se mukuru we si brigadier general si Nyamvumba David ejo bandi ntawe promotion mukuru we si general Nyamvumba none se byatumye badakora akazi kuko ngo Nyamvumba afunze ibi dukoze ni akazi okay gusa ubutabera bw'u Rwanda burihuta okay kuva ku itariki 30 kuri 22 bari bamaze gufungwa by'agateganyo amahirwe masa ku bantu bose bafite imanza bazazitsinde aho bakosheje baharunwe ntabwo shyigikiye abantu batahanwa bakoze amakosa ingoma idahana yorora ya matungo okay astravis reka tunabonereho kubwira abadukurikiye kuri update wenda ku muhanzi Dani nanone cyangwa se ntakiruta imana Dani yarareko nawe dossier ye yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha aracyarimo acyarimo okay yashyikirijwe ubushinjacyaha ku munsi wo kuwa mbere 2023 akurikiranyweho urasese bwa Kicukiro ibyo byose okay urashaka kuzamukurikirana akurikiranyweho n'umufotora nagari njye uzamufotora fese ukererwa ako tubishyiraho umwanzuro ngira ngo ni namakuru duhawe avuga ngo akaba akurikiranyweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake 33 ashobora kuyirya iminsi okay ubwo tumwihanganishe kandi ubwo nyine tubwire pole n'uwo yakubise abo abantu bose ba Musoni ba Fredina abantu bose bajyaga bambaza ngo dosenye ivuge he nyuvuzeho bayikise ya Grand Frere se ntabwo urumva ese Grand Frere wabimubwiye ariko kuzayivugaho nyuma yo kurekurwa buse inkuru ntiyazisomye reka dusuhuze procurere wo mu rukiko rw'ibanze rw'agacurabwenge umudamu w'inzobe turagukengurukiye umushinjacyaha ntawe nzi ahubwo nzi perezidante wa gacurabwenge mama mwiza cyane yaduhaye serivisi nziza ariko ntitwahura no kunenga wa muntu wariyo ngo kurura rukiko ngo si urugo rw'umupfakazi ni ingoro y'ubutabera urwego kugira bitumvikana ko tunenze urwego muri rusange ntabwo ari urwego ari mu nzego z'umutekano yego hanyuma urugendo rujya ku rukiko rw'ibanze rw'agacurabwenge twaruhereye karasike abareba amashusho icyapa giha ikaze abaje abaturage abantu bagiye mu karere ka Kamonyi ni iki muri kukibona mu mashusho kandi twanafashe icyapa kiva muri Kamonyi kigaruka i Kigali iwacu ni Nyarugenge manuka Kamonyi ugana karasike pana karasike okay ibiganiro byacu akagaruka urakoze cyane imana ibarinde mwese abo tutashimishije bihangane tuzitsa kuba wisiye mu ntakantu umveje ko umuntu uri mu bubirige Kayitesi ubu ni uwahe umuntu ngo wahaye ibifurumbo mu wisiye yanga kujya kumutereza cyamunara tuzabahamagara bose direct sawa imana ibarinde mwese